ngo kuva naraguze ibyo bikoresho nkabwire se kuwo nabiguza ngira inama ko twari kumwe ko namuhamagaye nawe uhari mese umugabo wawe wigeza kuvuga kuri umurozi wari kugendera ku mabwire yabo bayobozi ibyo bari kumubwira kandi nawe akabyisevingamo kandi narabiguze we nanamubajije icyifuzo nshaka shaka yuko badukemura ibintu tukabishyiraho ngo nkabumwere kora ko njye nabikoze nta rundi rukundo rubirurimo kubera ko yaba hari ibindi byihishe inyuma simba naramugishije inama kuri mikoro za BTM TV Mukamazima kabe yata arimo aratutangariza akaga yahuye nako ko gusendwa n'umugabo babanaga witwa ugizwe n'Imana Jire aho bari batuye mu kagari ka Karurumo mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo ngo gusendwa kwe uyu mugabo akaba yabifashijwemo na mutwara Sibo ndetse n'ushinzwe amakuru muri uyu mudugudu ngaho nta kindi azira ari uko bamukeka hamarozi usanga ubwo nguru umurozi ngo agenda ubuyobozi bwose bwemeza ko ngenda umugabo atwicisha inzara twirirwa hanze ubwo niyo politike biriwemo ku buryo umusozi wose ari njye uriho nirukanye n'umugabo n'ubuyobozi umuyobozi w'umudugudu bampaye raporo kuri telefoni ariko umunyamakuru ushinzwe amakuru mu mudugudu yari ahari uwisibo yari ahari njye ndi kumva nabuze amahoro n'umutekano kubera ko n'ihohoterwa nanyandagaje ku gasozi umugabo mwari umara igihe kingana cy'umubana imyaka ibiri iri kurenga itatu igiye kuzura intandaro zo kuba uyu mugore atungwa agatoki mu kuba ari umurozi impamvu zabyo zaba ari izihe aha nicyo akomeza adutangariza umugabo wanjye yapfushije papa we amaze kumupfusha ndamubwira se kutaratanga umunani mu rugo biremewe ko twajyana nta kibazo kirimo arambwira ati tubanze tubaze ababyeyi kuva nta kintu na kimwe turajyanayo hari igihe haza haba harimo ikibazo ndangije namubwira ati hamagara mama umubaze ubundi atubwire uko gahunda zimeze arambwira ati njye mama afite siteresi hamagara uwawe icyo aratubwira nicyo turi bukore ndangije namubwira nta mayinite fiteho wowe guza baduha mayinite ubundi duhamagare uwanjye atugira inama yaragujije amayinite amare kuyaguza barayaduha ndangije ndahamagara mama nongera pariyeri mama aravuga ati kuva atarasitanga isuka n'ikibindi ntago byemewe kujyayo ndamubwira noneho ubwo bitemewe nawe ahita avuga ati nanjye ndabizi ko kujya ari ikibazo njye ndagiye wowe sigara ukurikirana iby'urugo ujya no kwa mukuru wawe urwaye turajya duhana amakuru kuri telefoni yaratuye igitaramo avuga ko nyuma yo kubabazwa n'urupfu rwa sebukwe atabashije kujya gushyingura yaje kugisha inama nyina nimba koko imfatarembo zirimo ijerekani ndetse n'isuka ashobora kuzigura bigakuraho icyasha cyo kuba yajya gushyingura ngo amugire inama iteye irye ariko amaze kugenda njye narakomeje mbaza mama ati ko numva bimbabaje kuba ntari kujya kutabara nk'abandi nta kindi kintu umuntu yakora kugira ngo imve najyayo mama arambwira ati nimba ufite ubushobozi gura iyo suka ugura niyo jerekane ubundi yihe umuntu w'inshuti y'umugabo wawe ayikubikire muzayihakure muze hano mu rugo niko kera byagendaga ati ubundi ugende nta yindi nkurikize isuka narayiguze maze kuyigura umuntu ndamubwira ati ese uremera kumbikira isuka kuri uzi ikibazo kirimo umuntu arambwira ati isuka ndayibika ati kera wese niko byagendaga zana isuka nyibike rugo ndangije mpamagara umugabo ndamubwira ate se ko bimwe byaburagana bibonye inze dufatanye n'abandi gutabara arambwira ati ubwo wabibonye wakoze none tumaze gusezera ku murambo wowe guma aho ngaho ugume ku rugo ukurikirane na mukuru wawe kuva arwaye ibindi tuzabikemura naje nta kibazo ibikoresho biguma mu rugo umugabo araza bukeye bwaho niho nagiye kubona mbona ko ubuyobozi bungezeho ngubwo ngo nakoze amakosa simba narayiguze ngo nyibitse gutyo abaturanyi b'uyu muryango bavuga ko ibyakozwe na mutwara Sibo bidakwiye ngo kuko nta gihanga yafatanywe ngo kandi bakaba basanzwe nta kindi kintu bamuziho kibi ntabwo twabyakire neza ntabwo umuyobozi wese washobora gufata umwanzuro wo kwirukana umugore mu rugo iwe abyayemo ntabwo uyu mama mana nibwo bwa mbere nanjye nageze mu rugo rwe sinjya nkunda kugenda mu ngo z'abantu ariko uyu mama ukore ararengana icyifuzo cyacu cy'abaturage ni uko umugore atarengana
ngo yagi ngo ya ngo yaroze na muntu mbi umuntu twamubonanye nake ngo yaguze jere kandi niba ari nisuka abibitsa umuturanye umuturanye ajya kumurega ndumva icyifuzo ateye ko umugore bamufatira umwanzuro kugira ngo ave mu rugo rwe nakandare ndumva batari kumusohora gutyo gusa kuko nta nibihamya bamufatiyemo bamurenganyije rwose bwo kuko ntabwo apfa gusura umuntu mu rugo rwe gutyo gusa ku murongo wa telefone tuvugana n'umukuru w'umudugudu uyu muryango warutuyemo yadutangarije ko yari yagiye mu kazi ariko iki kibazo akagihabwamo raporo kuri telefone ngo ariko ibyabo byakozwe na mutwara Sibo ngo ntibikwiye mbere yakoreye raporo ngo ntabwo nanjye sinari mpanguko kuko byagenze nanjye nuko nkora bimbwiye nta kindi ndagira nubwo hari n'ibimenyetso hari izindi ngamba zifatwa ntabwo mwirukana utyo nabwo none nani ibimenyetso bihari urumva ko nta nibyo kwitondera ibyo uburozi bwombera ibimenyetso cyane n'ibindi bigira ko ntabwo ari ukuri nitwa Bicaka n'ama Faustine ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata murebwa ya Rufonsine kugira ngo atubwire icyo bagiye gufasha uyu muryango gusa ntiyigeze twitaba n'ubutumwa bugufi ntiyabasha kubusubiza ubwo bazagira icyo badutangariza ku cyo bagiye gufasha uyu mugore urimo gusemberana ku gasozi n'umwana we w'uruhinja tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Cata BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Nkungu bibigori twarateye ariko bitangiye kugenda bisa nk'ibyumira hejuru kubera ko nta mazi bibona ntabundi aba ni bamwe mu bahinzi bo mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo kuri ubu baravuga ko izuba ryinshi rikomeje kuva imyaka bahinze yumiye mu murima aho bavuga ko bishobora kubatera amapfa mu gihe babura uko imyaka yabo yakuhirwa mbagamize ku buhinzi nta kibazo ikibazo n'amazi tubura n'imvura n'imvura naho ubundi guhinga byo twabikoraga amazi imvura itabonetse ni ukuvuga ngo imyaka duhinze ntabwo yashobora kwera neza nkungubu ibigori twarateye ariko bitangiye kugenda bisa nk'ibyumira hejuru kubera ko nta mazi bibona ntabundi icyahenda Nyaruguru ndetse yose ahanini dutungwa n'ubuhinzi kandi dukunda guhinga turanabishoboye ariko ikibazo dufite ubundi ni imvura Imana idufashije imvura ikagwa kuko nk'ubu ngubu n'ibishyimbo byinshi ahahinzwe harateye n'ibigori twarateye ingaruka twahura nazo ni iz'amapfa ariko amapfa Imana yatsinze ikatuha umugisha tukabona imvura mu byo twahinze n'ibyo turimo duhinga ntawakwicwa n'inzara icyifuzo ni uko twakomeza leta ikadufasha ikatwongerera amamashini yo kuhira kuko nahari ni make cyane agera kuri bake cyane kandi uruhare rwose ari abahinzi ubuhinzi aribwo butunze abantu bo muri Nyaruguru bakomeza basaba ko bafashwa mu kubona uburyo bwa bunganira ndetse bukanabafasha mu kuhira imyaka yabo ngo itumira mu mirima icyo dusaba nayo mamashini yo kuhira imyaka nta kindi turayibumbiye ubundi ayo mamashini abonetse twakuhira imyaka mu gihe izuba rivuye uhinze ntubone ayo mazi nta kintu wageraho nta na kimwe ubwo rero bikaba bisaba yuko mwaduha nyine nk'izo mashini badutera nk'inkunga tukajya tubasha kuvomerera imyaka itari hafi y'amazi Gashema Janvier ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Nyaruguru kuri iki kibazo avuga ko hari uruhare rwa leta rwashyizweho mu kuhirira abaturage imyaka yabo gahunda yo kuhirira mu karere ka Nyaruguru naho irahari kandi leta itanga nkunganire ku mashini zifasha abaturage kuhira ku buso buto kuri wa muturage wo hasi we asabwa iki kugira ngo iyo serivisi zimugereho hari uruhare rwe ibyo ngibyo barabizi ariko tubashishikariza kwibumbira mu makoperative kugira ngo biborohere nk'uko nari ndiho mbivuga hari uburyo leta yateganyije bwo kunganira abahinzi bahinga ku buso buhuje ariko ngira ngo n'abandi baba bafite ubutaka bifuza ko babona nkunganire ku mashini zibafasha kuhira ubwo buryo burahari iyo gahunda irahari kandi ngira ngo ubundi abaturage b'akarere kacu ka Nyaruguru bamaze kubimenyera hari
batanga n'ubwo buryo rero bwo gufasha kugira ngo abaturage bo kurirayinga ku kirere gusa batega amazi kirere mu gihe habaye amapfa imyaka yabo yumire mu mirima ubwo buryo nabwo bwarateganyijwe bwo kubafasha kugura imashini zuhira ku buso buto. Yakomeje avuga ko icyo umuturage asabwa ari uko bashyira mu bwishingizi ubuhinzi bwabo mu kubafasha mu guhangana n'ibiza ibyo ari byo byose byatuma hari ibikoma mu nkokora umusaruro wari witezwe ndetse no gushyira hamwe mu kuborohereza uko bafashwa mu kuhirira imyaka yabo. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Nyaruguru, Umunara Majyepfo.